Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa mbere tariki ya kane kwezi kwa cumi na kumwe 2024. Turahimbaza abatagatifu Karoli Borome na Modesta. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Turifuriza umunsi mwiza Seminari Nkuru ya Nyakibanda yizihiza mutagatifu Karoli Borome. Turasabira abitegura kwa abaseseridoti Nyagasana bajya imbere abakomeze abahumugisha. Isomo rya mbere turisanga mu ibaruwa mutagatifu Pawulo umwandikiye Abanyafilipi umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kugeza ku wa kane. Bavandimwe, niba inkunga yanyu iri muri Kristo, niba koko mutera imbere mu rukundo, niba koko muhuriye kuri Roho Mutagatifu, niba kandi mufite umutima w'impuhwe, ngaho nimunsenderezemo ibyishimo mutekereza kimwe, muhuje urukundo, muhuje n'umutima, murangamiye bimwe, ntimukagire icyo mukora mubitewe n'ishyari cyangwa kwikuza, ahubwo mwicishe bugufi, buri muntu yibwire ko abandi bamuruta. Mwoye guharanira ibyanyu gusa, ahubwo mwite no ku by'abandi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Pawulo Mutagatifu ati, niba koko. Niba koko ese wateye imbere mu rukundo, hari igihe abantu bagira urukundo aho kugira ngo rukure rukagenda rushira nk'isabune. Ubu abantu benshi umva bavuga ati urukundo rwarashize mase, ninde se waguteka amatwi, ninde se wagusura, ninde se wakubonera kanya, ninde se wagutega amatwi y'urukundo, ntabwo ari amatwi yahangaye inyuma. Pawulo Mutagatifu rero akabwira Abanyafilipi, niba koko muhuriye kuri uwo mutagatifu, niba mufite umutima w'impuhwe, niba mugifite rwa rukundo, niba no nimunsenderezemo ibyishimo, muhuze urukundo, muhuze umutima. Bavandimwe, muri iki gihe ikintu cyitwa guhuza gisigaye kigoye. Umugabo n'umugore hari benshi badahuje, ntibahuje umutima. Niba bararana, abantu bashobora kurarana umwe afite urwangano rw'undi. Umuntu ashobora kubana n'undi mu nzu batavugana, bikamenyerwa. Bigeze kugira ibyago, usura urugo rutavugana, umugabo n'umugore batavugana. Umugabo akaza agafata imyenda mu cyumba akajya guhanagurisha imyenda ye, ntasuhuze umugore we, ntasuhuze umwana. Umugore ari mu rugo, umugabo yakwinjira ntamubone, ntamusuhuze, ntagire ikintu. Icyo ukora, uwo mugabo yoherezaga amafaranga yo guhaha kuri telefoni, dore ko telefoni ari nziza ariko ari na mbi. Abantu bashobora kubana, wakenera ukamwohereza mesaje, nyoherereza amafaranga yo guhaha akayaguha. Ibyo ni urupfu, abantu ntabwo baba abana. Rero bavandimwe, Pawulo Mutagatifu ati, nyamuneka murangamire bimwe, muhuze umutima. Kudahuza umutima ni uko sekibi iba yabinjiranye. Ntagire icyo mukora mubitewe n'ishyari. Ishyari riragatsindwa. Ishyari ryatumye benshi bikuza,
byatumye benshi banga abandi babahora ubusa, babagirira nabi, babatega imitego itagira ingano. Ishyari rituma utabona ibyiza by'undi ngo ubinezererwe. Ishyari rituma urara ku nkeke udasinziriye. Ishyari rituma ibyo ufite udashima, utanyurwa. Mwoye guharanira ibyanyu gusa, ahubwo mwite no ku by'abandi. Ni iki cy'abandi witaho? Ni nde ufasha kubaho? Ni nde ufasha kuruhuka ku mutima? Hari umuntu w'inshuti yanjye, kera yakoraga akazi karuhije cyane. Noneho nari nkiba muri lise Notre Dame de Sitou. Nka kabiri cya gatatu mu cyumweru akava ku kazi akanyura mu biro byanjye, akaza tukaganira tugaseka. Hanyuma nageze akambwira ati "Wite ndatashye." Tubunarije guseka kuko nkora akazi kabi ku buryo nirirwa mfite tansiyo yazamutse. Turomba nje guseka kugira ngo ntahe amahoro. Bavandimwe, abandi bakeneye kuturuhukiraho kugira ngo banezerwe. Nawe ushobora kuba uri umuntu wagirira abandi akamaro, ubafasha kugira amahoro n'ituze. Turazirikana Zaburi ijana na mirongo itatu. Mana yanjye, tuza roho yanjye iruhande rwawe mu mahoro. Ayo mahoro rero dutanga duha abandi ntabwo ari ayacu, ni ay'Imana. Niyo mpamvu y'ubuzima utagira amahoro. Utanga ibirohwa, utanga ibidafashe, utanga ibidafite akamaro. Ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Luka umutwe wa 14 umurongo wa 12 kugeza kuri 14. Muri icyo gihe Yesu yinjira mu nzu y'umwe mu bafarizayi b'abanyacyubahiro kuhafungurira. Abwira uwamutumiye ati "Nugira gutumira ku meza, haba ku manywa cyangwa nimugoroba, ntugatumire inshuti zawe cyangwa abavandimwe nabo mufitanye isano cyangwa abakize muturanye, kugira ngo nabo bahatazava bagutumira bakakwitura. Ahubwo nugira abutumira, ujye urarika abakene, ibirema, abacumbagira n'impumyi. Ubwo nibwo uzabuhirwa, kuko bo badafite ibyo bakwitura, maze ibyo uzabyiturwe ku munsi w'izuka ry'intungane." Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, gukorera abakene, gutumira abakene, gusangira n'abakene ni umugisha ukomeye cyane. Yesu rero yatumiwe n'uyu mufarizayi, byanze bikunze yarebye abantu bahari bambaye zahabu, abantu basobanutse, ariko amubwira ati "Nugutumira abawe, jya wibuka na ba bandi." Reka rero natwe tugire umwanya w'abakene. Hari abavandimwe bo muri famille Esperance nzi, ku minsi ya aniversaire yabo bahitamo kujya gusangira n'abaciye bugufi, abarwayi ba sida, abakecuru n'abasaza, imfubyi, abatagira kirengera. Hari abantu batekereza abandi, hari abantu iteka bibuka umukene. Nagira ngo mubaze, ese umukene afite uwuhe mwanya mu buzima bwawe? Umukene ushobora no kuba wundi ukize, ukize ku bintu ariko udafite ibyishimo. Dusange abo bose, tubaruhure, tubereke amizero yo kubaho. Nigeze kujya kwigisha abantu batabona, nari kumwe na Padre Ubaldi, maze turangije kwigisha bafata ijambo baravuga bati "Masere na Padre, nubwo tutababona ku maso, umutima wacu urababona." Banezerewe, baraduhobera, baratubyinira, umutima wacu uratubona. Umutima w'abakene urakubona, kandi iyo umutima w'abakene ukubonye, imigisha uyihabwa na Nyagasani. Nawe rero kingura umutima, abo bose bakubonereho umugisha. Nyagasani akumurikire, aguhe ibyiza bye, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.